Yes, reka nongere ngusuhuze kandi nkwifurize kugubwa neza ubasemo kuzajya ubana natwe mu makuru ndetse n'ibiganiro bya sport gutegura ndetse tukanakugezaho umunsi ku wundi uragaciro kenshi cyane kandi uruwo kubahwa wowe wahisemo kuzajya uwibanira natwe. Nibyo rero reka twinjire mu makuru ariho aravugwa hano iwacu mupira w'u Rwanda mu nguni zose zigiye zitandukanye. Rero ni umunsi wa 11 wa shampiyona wari ukomeje muri iyi weekend. Amakipe akomeje kugenda asakirana, Ibigugu byatsikiye byakomeje kugenda bibinganya ariko byakomeje kuba bibi cyane ku ruhande rwa ekipe ya Rayon Sport nubwo bihereza amahigwe ekipe ya Musanze Football Club gukomeza kuyobora urutonde rw'agateganyo rwa shampiyona. Reka turebere hamwe rero imwe byaranze uyu munsi wa 11 wa shampiyona. Nyine ni umunsi ugikomeje no ku munsi weje ku cyumweru harakomeza imikino myinshi igitandukanye. Rero haje kwitabazwa vari gakondo. Ibyivari gakondo byaje kugenda bite APR Football Club ivuga ko yibwe hariya Irubavu ho byari bimeze bite ubwo ekipe ya Rayon Sport yanganyaga na Edenzer. Reka hanze mbikuvire imuzini muzingo ndetse kubwire nandi makuru menshi ari muri iyi ekipe ya Rayon Sport. Ni ingingo ziremereye cyane tugomba kugenda tuganira ndetse tukarebera hamwe mu nguni zose zigiye zitandukanye. Reka nanone kandi mbere ko dukomeza ni nkuza cyacu mu buryo burambuye maze nkubwire ko ekipe y'igihugu y'u Rwanda yabatarengeje imyaka 18 yatangiye Sekafa itsinda Somalia igitego kimwe ku busa irushanwa ririmo kubera ariya mu gihugu cya Kenya. Rero guhera kuri uyu wa gatandatu muri Kenya harimo kubera Sekafa y'ibihugu ariko ku ma ekipe y'abatarengeje imyaka 18 ni mukino wabimburiye indi ni uwo mwitsinda A u Rwanda rwakinye na Somalia. Iri tsinda ririmo gukinira hariya mu gace ka Kisumu muri Kenya. Rero ekipe y'u Rwanda wabonaga ko mu minota ya mbere ikina neza mu buryo bukomeye cyane ariko ikagorwa no kubyaza uburyo babona umusaruro nyine kimwe n'abanyarwanda bose muri rusange muziko ari yo ndwara abasore bose bakinira ekipe y'igihugu y'u Rwanda amavu habi y'abakuru n'abato ariyo baricyo bakunze kugira. Rero amahirwe babonye amahirwe atari menshi gusa Somalia wabonaga ko iri hejuru y'u Rwanda ari nayo yageragezaga amahirwe menshi ndetse ikagira imbere y'izamu cyane ariko nayo ntiyabasha gutsinda. Ibintu byaje kuba bibi ku munota wa 40 ubwo umunyezamu w'u Rwanda Byiringiro Eric yahabwaga ikarita y'umutuku kubera gufatira umupira inyuma y'urubuga rw'amahina kandi abarwa nkamyugariro wa nyuma. Rero umunota Kayiranga Jean Baptiste byabaye ngombwa ko akuramo Tinyimana Elisa azanamo umunyezamu ruhamya nkiko. Igice cya mbere cyarangiye ari ubusa ku busa. Amavubi rero yagarukanye imbaraga zikomeye cyane mu gice cya kabiri aho ku munota wa 47 yahise abona igitego cyatsinzwe na Sibomana Sarutani Bobo ku mupira mwiza yari ahawe na Ndayishimiye Bertrazadi niyo waje kuba amariramo iki gitego mu buryo bukomeye cyane. Abasore rero Rwanda bagiye babona nandi mahirwe menshi agiye atandukanye bakagombye kubyaza umusaruro ariko ntibabasha kuyabyaza umusaruro. Somalia rero yakoze ibishoboka byose ngo yishyure iki gitego ariko biranga umukino warangiye kimwe ku busa. Rero hagiye guhita hakurikiraho undi mukino wo mwitsinda aho nyine ni uwo mukino wahise ukurikiraho Kenya aho nyine ubu bona kuragira inkuru yari gucakirana na Sudani mu itsinda B nyine bazacakirana na Sudani ku munsi weje ariko bona kuragira inkuru umukino wari wamaze kurangira w'amavubi ariko Kenya na Sudani mu itsinda B bazakina ku munsi wejo rikazakinira ku kibuga cya Kakamega hariya mu gihugu cya Kenya. Reka ibya kipe y'igihugu rwa amavubi under 18 tubisoreze ahangana ntabwo twari kubirenza ingohe gusa nanoneho dukurikiye bwa mbere ngira ngo ukande subscribe kugira ngo ujye wibanira natwe mu ruhererekane rw'amakuru ndetse n'ibiganiro bya sport tubategurira ndetse tukandagizaho umunsi ku wundi. Nibyo koko kuri uyu munsi wo kwa gatandatu Rwanda Premier League yari yakomeje ekipe ya APR Football Club yatsikiye nganya na SD Kigali igitego kimwe kuri kimwe igitego cyatsinzwe na Mboma ku munota wa gatandatu. Fisto ishimwe ku munota wa 55 waje gutsinda igitego cyo kwishura cya SD Kigali. Nyuma APR Football Club yaje kubona igitego cyatsinzwe na Nshuti Imosa ariko umusifuzi wo ku ruhande aza kuba acyanga nako kandi ekipe ya APR Football Club yaje kubona penalty mu minota y'inyongera Nshuti Imosa arayirata umuzamu akuyemo Nshuti Imosa arongera asombereza mo ariko umupira
kumukubita hanze iza mu buryo bukomeye cyane biza kurangira gutyo iyi ekipe itakaje amanota yayo nkuko rwose bitari byitezwe nkuko abantu benshi bakomeje kuvuga ngo APR iraza guhana Aizdo Kigali rero umutoza Thierry Forger yahisemo kubanzamo aba bakinyi bakurikira mu izamu yari yashizemo Pavard Nzira Mamyugariro ni Fitina Christian Yunus wakomeje kugenda kora amakosa menshi ndetse na Nige na Crema mu kibuga hagati hari Shayibobu Claude ndetse na Pichu kwitonda Arebaka Apamo na Victor Mboma nibo basatiraga izamu bwa ku ruhande rw'abasimbura cyangwa se gatebe kabasimbura kari kariho rwa Wiplaside n'umusore fisi Salomon Byemveni Banga Binjeme Prince Mugisha Gilbert barafinda Yannick Nshuti Innocent ndetse na Alexander Nshuti Innocent waje kugirirwa amahirwe yo kuba yanabanzamo rwose akaza kugira ibyo atanga rero ku ruhande nanone rwa ekipe ya Rayon Sport hariya mu karere ka Rubavu yari yagiye kwikiranura na Edenzere byaje kurangira rero bose nabo ekipe Rayon Sport nayitsikiye inganyije igitego kimwe kuri kimwe aho ekipe ya Edenzere yari yashiriweho prime iri ku rwego rwo hejuru n'ubuyobozi bwa karere miliyoni 5 bamaze kuba bazirata neza cyane kabisa rero umutoza Mohamed Wade yari yasemo kubanza mwiza mu Hakizimana Adolphe rwatubye Abdul Mitima Isaac Serumogo ari Omari ugingo hakimu kuri gatatu abo nibo ba defense umutoza yari yabanjemo nkuko twitwa bibabwiye muri ya probable lineup tubagezaho mu gitondo cyakare cyane mbere yuko ama equipe acakirana mu kibuga hagati nkuko twitwa bibabwiye bya ruruca abana nyine ndabona ari mvuye kure Emmanuel Mano Karisa Rashid ndetse na Eritier Ruvumbu Nzinga ndatekereza ko nabyo twitwa bibabwiye nanone barutahizamu bari Charles Bare Muhire Kevin ndetse na Ujaju wa kimu ndatekereza ko impinduka zabayemo kuri probable lineup twe twabagejejeho mu gitondo cya kare aha twebwe twe twacizemo Musa Eseno ari ku mutoza yisemo kubanzamo Charles Bare ndatekereza ko ubwo nyine ku kigero cya 90% 92% probable lineup twabagejejeho nari nkaho yabaye uretse Charles Bare waje kuhinduka mu rero urasabwa kugira uyu bana natwe uyu menye abakinyi bari buze kubanzamo kuko akenshi iyo twabakore probable lineup ibanzamo cyangwa se akabamo iyo zabaye nyinshi impinduka ni ibiri ntago zijya zirenga izo ngwizo kuko tuba tumaze iminsi tureba imyitozo ekipe ya sport iriho irakura ndetse zikaduhereza ishusho ya 11 bagomba kubanzamo ni gutyo bimeze rero ku gatebe k'abasimbura umutoza Wade yari yashizeho Tamare ganijuru umucyo Didier Kanamugire Roger Arsene iraguha haji waje no kugira gukizere cyo kuza gusimbura Eric Musa Isenu ndetse na Ndekwe ni ngurutyo byari bimeze nako kandi nanone Rwanda Premier League yari ikomeje ekipe ya Police Football Club Mashami Vincent ikomeje kwigaragaza yatsinze ekipe ya Magaju ibitego bibiri kuri kimwe nako kandi kurundi ruhande ekipe ya Kiyovu Sport yari ifitanye umukino na Sunrise uyu mukino waje gusubikwa rero bigenze bitu umukino kubera waje gusubikwa nyine imvura yari yabaye nyinshi amazi ari menshi rwose wabonaga ko biteye impungenge ndetse n'inkike imvura yabaye nyinshi ku buryo batayikinamo rero uyu mukino uraza gukinwa ku munsi w'ejo ku cyumweru ku isaha y'9 nyine niho umukino uraza gusubukurwa kuko umukino wasubitswe ugeze ku munota wa 7 wonyine ubu rero hari ama equipe atarakina harimo nka Musanze yobera urutonde rwa shampiyona iyi equipe ya Musanze bidasubirwaho iyobera urutonde rwa shampiyona umunsi wa 11 byo byarangiye uko umunsi wejo niyo yatakaza niyo yanganya irakomeza iyobora urutonde rwa shampiyona kipi ya Musanze ni ya mbere n'amanota 23 polisi na APR Football Club zo zinganya amanota uretse ko APR nyine ari ya kabiri kubera ifite umubare mwinshi w'ibitego ni ya kabiri n'amanota 22 polisi nayo ni ya gatatu n'amanota 22 Rayon Sport iracyarushwa amanota 5 n'ama equipe ayikurikiye kuko ifite 17 ni ukuvuga ngo gutakaza uyu munsi byayisize muri danger mbi iyi danger mbi byayisizemo ni iyi iza gutsinda yari kugira amanota 19 izi zikanganya hagasigara amatatu bigasaba kugira ngo izitsindire ikirarane itegerezere zirita ziraza kuva ku ruhande rwa APR ndetse na Sunrise kuko nayo ifite umukino w'ikirarane Kiyovu Sport ni ya gatanu n'amanota 15 ubwo yo hagati ni ekipe ya mbere biracyaguranye cyane harimo amanota 8 reka nkubwire ko ekipe ya Musanze Football Club nyine nkuko bihari iramutse itsinze Gasogi United yahiteshiramo intera y'amanota 4 hagati yayo na ma ekipe ayikurikiye nukuvuga ngo ku munsi wejo Musanze Football Kurebera mu kitsinze Gasogi ekipe ya APR niyo yatsindikirare nifitanye na Sunrise ibyo ntibireba irakomeza ibe ku mwanya wa mbere bityo bihesha amahirwe yo kugera ku munsi wa 12 wa shampiyona ikiyoboye uru rutonde kugira Musanze Football Club rero itakaza umwanya wa mbere mu gihe ekipe ku munsi wejo yaba yatsinze yabifite 28 APR yaba niyo yatsinda Sunrise
Rehab Musanze yaguma ku mwanya wa mbere umunsi wa 12 wa shampiyona ekipe ya Musanze zaba yakiye gorira nuruca abandi igomba kuzayitsinda aperi ishobora gutsikira cyangwa iramutsitsinzwe ahitajyamo intera y'amanota 4 please ndagira mu byumve neza ikipe ya Musanze imeze nka Arsenal ni inzovu isanisa ishobora kumanuka ariko nanone ishobora kwandika amateka abanyamusanze nigeze kujya kureba mukino wa Musanze ubwo bakinaga na na Rayon Sport ndetse na Kiyovu Sport ndetse nubwo batsindaga Bugesera igitego kimwe cyatsinzwe na Peter Agbrevoro ndabyibuka neza cyane hari umwe mu bafana biye equipe wavuze ngo twebwe twarasenze baduhanurira ko Musanze zatwara igikombe ese Musanze iraza gutwara igikombe biracyagoye cyane biracyari mbisi championnat iracyari mbisi turi ku munsi wa 11 wa championnat ariko Musanze iraramuka irangije fazare iyoboye urutonde rwa championnat byibuze hagati yo yayo na equipe ya kabiri byibuze harimo intera y'amanota nkane cyangwa atanu atanu Musanze yakomeza kuyacumbagiraho akarere ka Musanze kayongereye ingengo y'imari Placide president w'iyi equipe arimo gukora ibishoboka byose Musanze yaza gutungurana igatwara igikombe naho bitari ibyirangije fazare yarare kuhira nko ku mwanya wa kabiri nta gikombe yatukura niyo haba harimo amanota byibuze ane nta gikombe yatwara atanu amanota atanu byayiha save ku buryo ishobora gutakaza iyikurikiye igatsinda undi mukino wende kaba yanganye gashira amatatu yayindi gatsinda bakanganya hagategere bakazihurira bakazikiranura ni gutyo bimeze mukomeze mugira ibihe byiza ngo kayo umunsi wa 11 wa champion utararangira uzapfundikirwa ku munsi w'ejo tuzakomeza kugenda tubigarukaho mukomeze mugira ibihe byiza turabashimiye.